azwi cyane nka Donnie Yen. Donnie Yen amazina yiswe n'ababyeyi ni Yen G. Dan. Yavutse tariki ya 27 Nyakanga mu mwaka wa 1933. Ubu ngubu afite imyaka 56. Yavukiye Guangzhou, Guangdong mu Bushinwa. Ni umukinnyi wa filime wavuye kure agera kure hashoboka. Nzabigaruka mu gice cya kabiri. Yatangiye gukora mu mwaka wa 1983 akaba yarashakanye na Leung Zingchi mu mwaka wa 1993. Baza gukora divorce mu mwaka wa 1994. Nyuma yongera gushaka Kiss Wang muri 2003. Afite abana batatu. Donnie Yen ni umwana wa Krista Yen na nyina Bossy Mark. Yakuze nyina yigisha Tai Chi. Icyitegererezo cye ni Bruce Lee. Yamenyekanye mu mafilime menshi na Rondora. Donnie Yen ararenze. Yagiye avuga amagambo yahindura ubuzima menshi. Nawe yahindura ubuzima bwawe. Metero imwe na santimetero 76 niko areshya. Ku biro bye 75 akina stile nyinshi cyane. Harimo za taekwondo, harimo tai chi, harimo karate, harimo sanda. Muri taekwondo niba nabyita sentire. Afite sentire ya degre 6. Ararenze ni nka dani ya gatandatu niba ariko nabivuga. Muri za judo afite umukandara w'umukara muri judo. Hey, muri jiuchi jiu-jitsu afite umukandara w'iroza. Hanyuma muri ushu afite umukandara w'umuhondo. Ayo mutipe ararenze. Mu gice cya kabiri nzagaruka ku buzima bwe by'umwihariko mu buryo burambuye. Reka igice cya mbere nyiharire amwe mu magambo yagiye avuga. Donnie Yen yaravuze ngo niba ushaka kwishimira isi irinde ibitekerezo biganisha ku kibi, wimirize imbere biganisha ku byiza. Imbaraga utakaza wibaza ibintu bibi zitakaza utekereza ibyiza. Rebera ibintu mu ruhande rwiza mbere yo kubirebera mu ruhande rubi. Mbere yo kuganya umuntu ku kintu kiba gukoreye, banza utekereze niba nta cyiza na kimwe agira. Nusanga nacyo ubone kumugaya byibuze no kumuciraho iteka. Uretse ko nabyo atari byo, mbere yo kuvuga ibibi uzi ku muntu, banza utekereze kabiri niba nta cyiza na kimwe wamubonaho. Nukaba umuntu uhora ureba ibintu bibi gusa. Umuntu nakora agakosa kamwe uhita umuciraho iteka. N'abantu babana iri somo rwose rirabareba. Niba ufite umugabo, ufite umugore, mbere yo kugaya umugore wawe ku makosa mabi akoze, banza urebe niba nta kindi kintu cyiza agira mu buzima bwe. Banza ushime ibyiza basi mbere yo kumuhanira ibibi. N'umwana nuko nitukaba abantu babi tureba ibintu bibi gusa. Usanga umuntu ahora mu bintu bibi gusa. No. Mbere yo kureba ikintu kibibanza urebe niba iya nta kintu cyiza wakura ku muntu. Uyu mugabo yaravuze ngo nutabimirimbanya ubuzima bwawe ku isi, isi izaguhirimbiza yo ubwayo. Donnie Yen yizera ko kubimirimbanya, kubinyeshyamba ku buzima bwawe ari ibintu byemewe. Iyo utabaye inyeshyamba ku buzima bwawe ku isi, isi izagushyira mu ishyamba ryayo. Nuko bimeze. Yaravuze ngo hari igihe ugeramo mu buzima kikagusaba byihutirwa kwipima ugasuzuma uko ubuzima bwawe buhagaze hagati y'ukuri n'ikinyoma. Hari igihe ubuzima urimo none ahabwa bugusaba gusa akantu gato cyane kakunaniye mu buzima, ako kantu n'ukuri. Hari igihe ububaho ubuzima bw'ikinyoma bukangiza buri kimwe cyose mu buzima bwawe. Nubona inzira zawe zose zireba amacuri, ibyo ugerageza byose ukabona ntabwo biguhira, uzicare wisuzume urebe. Hari igihe uzasanga ubuzima bwawe bwose bushingiye ku kinyoma, ari nayo mpamvu nabwo bukubeshya. Nibyo mbona mbabwira, ubuzima iyo bujijishije nabwo burakujijisha. Isi iyo uyijijishije nayo irakujijisha. Donnie Yen yaravuze ngo gufata umwanzuro n'ibyemezo bishingiye ku kuri, utitaye ku by'abantu bari buvuge no kubiyemeraho. Hari abantu babaho biyemera gusa ubuzima bwe bwose, akajya afata imyanzuro ashingiye kuko abantu bamufata nyine, abantu bamuzi yuko ari umuntu urenze kandi nta kintu agira. Ubwo ni ubuzima bw'ikinyoma. Donnie Yen yaravuze ngo iteka ryose iyo mbajije inama igihe wifuza kuba umukinnyi wa filime mu
mubwira ijambo rimwe gusa kugera ku nzozi zawe zo kubigihanganya muri sinema ntabwo bituruka ku buhanga ufite cyane ibinaturuka ku buryo filime imeze ubwayo ahubwo bizaturuka ku bantu bazareba iyo filime yawe ushobora kuba ukora ibintu byiza ukanabikora neza cyane kurusha abandi bose ariko iyo bitagera ku bantu benshi nta kintu ibyo ukora byakumarira cyane burya umubare w'abantu ibikorwa byawe bigeraho ni ufite agaciro kurusha n'ukuntu ibyo bikorwa byawe byaba bimeze yego n'ibikorwa bigira uruhare mu kugera ku nsinzi ariko icya mbere uzareba mu gukabya inzozi kuri Donien uzite ku mubare w'abantu bazareba ibikorwa byawe ntabwo ari uko abakina filime inaha iwacu atari abahanga ahubwo kuba ibikorwa byabo bigarukira hano hafi nibyo bituma batagera ku rwego rushimishije kurushaho ntabwo ari uko baba Donien aribo barenze cyane yego baranarenze yego ariko kuba bafite platform ituma ibikorwa byabo bigera ku isi yose bituma baba ba mbere ku isi mu bintu byose nawe nujya gukora ibikorwa by'ubanza wite ku bantu bazabireba niyo mpamvu abahanga bakubwira bati ibikorwa byawe byamamaze byamamaze nyine abantu benshi bamenye ibikorwa byawe iyo ufite umubare munini w'abantu bazi ibikorwa byawe hanyuma hakiyongeraho ku bikorwa byawe birenze bimeze neza uko byagenda kose insinzi uyigeraho uyu mugabo aravuze ngo witegereje neza filime zanjye ubona umutima wanjye n'urukundo rwanjye isomo rikomeye twakwigira kuri iri jambo rya Donien burya buri kimwe cyose uzaharanire kugikora ku buryo umuntu wese ibikorwa byawe bigeraho azabibonemo umutima wawe azabibonemo urukundo ushobora kuba uri umutetsi ushobora kuba uri umubaji icyo waba ukora cyose kizakundwa n'abazakibona ko wagikoranye umutima n'urukundo nigeze kubabwira impamvu ibiryo byo muri resitora bitazigera na rimwe biruta ibyo mu rugo ibanga ryo guteka neza ntabwo ari ibirungo n'ibiryo biryoshye ahubwo ni urukundo uwabitetse yari afite muri resitora baba batekera abakiriya nta muntu harimo amaresitora amwe n'amwe batanabyitayeho niyo mpamvu ibiryo byaho nyine bihora ari ibiryo by'ifaranga ni ibiryo bishaka inyungu gusa ariko ibiryo byo mu rugo impamvu biryoha ni uko babiteka mu rukundo umugore atekera umugabo we harimo n'urwo rukundo agatekera abana be harimo n'urwo rukundo niryo banga ryo guteka ikintu cyose ukoze rero kuri iyi si gishyiremo urukundo niba umuntu akubwiye ati mbariza intebe yibaze neza rwose washyizemo urukundo nk'aho ariwe uri kubyikorera ndakubwiza ukuri uzagera ku nsinzi ikintu cyose ukoze niba unaragira niba unahinga hingana urukundo waba ukoropa koropana urukundo waba uri umusekirite cunga ucungishije urukundo ubicunge nk'aho ari ibyawe abantu babona umutima mu bintu ukora mu bikorwa byawe iri ni ibanga ryo gutsinda Donien akubwira yaravuze ngo igihe cyose udafite ahantu ho kwerekeza igihe cyose utabona neza ejo hazaza hawe aho gucika intege inama nakugira ni ukugerageza ibintu byose ubonye nta wamenya iri ni isomo nigiye mu gukina filime buri mukinnyi mwiza wese ushaka kugera kure ni wa wundi uba ushaka kugerageza ibintu byose yaravuze nk'uko muri filime ibikorwa bijyana n'imyitwarire no mu buzima busanzwe niko bigomba kugenda igitandukanya abantu bakora ibikorwa bimwe ni imyitwarire buri umwe agira mwese mushobora kuba mufite resitora ariko imyitwarire yanyu ikaba itandukanye umwe akunguka undi agataha bamwe baratsindwa abandi bagatsinda kandi bakora ibintu bimwe ikibatandukanya ni uburyo bitwara imico imyitwarire ikinyabupfura iyo ukora neza akiyongeraho n'imyitwarire myiza ntacyakubuza gukabya inzozi niba akazi kawe ari ukuba umupolisi Donien arakubwira ngo byaba bisekeje uhora wicaye ahantu hamwe akazi kawe gakwiye kujyana n'imyitwarire iyo bibusanye buri gihe birangira nabi ntacyo bigumariye Donien yaravuze ngo ntiwagera kure udafite abantu ureberaho ikibi ni ukubigana kuri njyewe Bruce Lee niwe ndeberaho ariko ntabwo mwigana yaravuze ngo nujya guhitamo akazi uzakora uzatekereze ku bintu bibiri ibigutunga urukundo ibyishimo n'ubwisanzure niga bya nimo mbabwira no kuba nujya guhitamo akazi reba aka kazi niba uzagakuramo amaronko niba niba uzagakunda niba uzagakuramo ibyishimo niba kazanaguha n'ubwisanzure bwo kugaragaza icyo ushoboye nibyo mbona mbabwira ngo niba akazi utagakunze kakaba nta mafaranga kaguha ahagije yaguhindurira ubuzima nta n'ibyishimo ugakuramo nta n'ubwisanzure rero ntukabonamo burya ufite ubwisanzure mu kazi urigaragaza n'abandi bantu bakaba bakubona ariko ibyo bintu bine Donien iyo utabifite mu kazi
udahinduye page wabubana nabi. Donien yaravuze ngo kora ku buryo uzagira abantu bakureberaho, abantu nyine bakurikiza ibyo ukora, aho guhora buri gihe ari ukurikira iby'abandi. Ujye wisuzuma mu kazi ukora urebe niba hari byibuze umuntu umwe ukurikira ibikorwa byawe mu mukorana. Ujye uharanira kutaba uwanyuma mu kazi ukora. Reba ahantu ukorera urebe ese baje kugabanya abakozi, ndi mu bagenda, nusanga urimo umenye kugifite urugendo rurerure. Daniel yaravuze ngo niba bitarakubaho mu buzima ngo usabwe n'ibyishimo usuka amarira yabyo, ukeneye kwitekerezaho kabiri. Kora ku buryo imirimo y'amaboko yawe ishimwa n'abantu n'Uwiteka, ku buryo amarira yawe amanuka kubera urwego ugeze ugereranyije n'aho waturutse. Abantu bavuye kure habi bakagera kure heza nibo babasha kumva uburyohe bwo kwishimukana riri icyarimwe. Hari urwego ugeraho wasubiza amaso inyuma amarira akagwa kubera ibyishimo warabiharaniye warabikoreye. Bakunda ibigomwa imyaka ine ukabaho imyaka 40 n'ubuzima buhagaze neza. Donien yaravuze ngo nta muntu n'umwe uhanganye nawe kuri iyi si. Iri jambo ryasubiyemo n'abagabo benshi. Umuntu wenyine uhatanye nawe muri ubu buzima ni wowe ubwawe. Renga akazitiro ko kwirirwa wigereranya n'abandi. Gereranya ubuzima bwawe ukurikije uburyo iminsi irutana. Niba uyu munsi ubayeho bitandukanye n'ejo hashize, imvune ufite ziri munsi y'izo wahuye na z'ejo hashize, ubirimo neza. Ntukagereranye ubuzima bwawe n'ubw'abandi. Nujya kwigereranya ujye wigereranya ukurikije uko wahoze n'uko umeze uyu munsi. Ntukigereranye n'abandi. Nta buzima busa, ubuzima ntabwo busa. Nk'uko abantu batandukanye n'ubuzima buratandukanye. Mu magambo yose Donien yavuze nasoreza kuri aya ngaya, yaravuze ngo kora ku buryo ugera ku rwego wunguka nta mvune bigusabye. Iyo ugitangira umushinga uba ugomba kuvunika cyane kurusha uko wunguka, birumvikana. Ariko ikizakubwira ko hari urwego ugenda ugeraho, n'igihe uzabona noneho imvune zawe ari nke ugereranyije n'uko uri kunguka. Ariko igihe imvune zijyana n'umushahara, ewa, uracyari hasi. Igihe imvune ari nke ugereranyije n'akazi ukora, nako igihe umushahara ufite ari mwinshi ugereranyije n'imvune uhura nazo, menye ko watangiye kunguka. Yaravuze ngo bisaba imyaka kubaka ubunararibonye mu byo waba ukora byose, ariko kubusenya bigasaba amasegonda gusa. Burya kubaka icyizere mu bantu bisaba imyaka, ariko kugisenya bisaba amasegonda. Hari amafuti ushobora gukora mu masegonda atageze no ku munota, ugasenya icyizere cyose wari ufite cyangwa se wari uhiye imyaka y'ubuzima bwawe bwose. Donien yaravuze ngo buri munsi wose jya utekereza akantu gashya wazana mu bikorwa byawe. Abo mukora bimwe bazashiduka warabatambutseho intambwe utabara. Yaravuze ngo ndi mutunga Imana yaduhaye tuzabyaza umusaruro. Ni inkuru y'ubuzima bwacu. Abantu benshi bakize ku isi bagurisha inkuru z'ubuzima bwabo, amateka yabo. Inkuru y'ubuzima bwawe yagukiza kurusha ibyo wirirwa wirukaho byose. Abantu benshi bubatse amateka kuri iyi si ni abahisemo kubaho ubuzima bufite injyana imwe n'inkuru y'ubuzima bwabo. Tekereza uburyo wabyaza umusaruro inkuru y'ubuzima bwawe. Nutanayo ibyaza umusaruro izagufasha kubaho ujyanisha nayo. Uyu mugabo yaravuze ngo umwana uzi ubwenge akorana n'abakuze, abigiraho ubunararibonye no kutagwa mu mitego baguyemo nabo bakiri bato. Niyo mpamvu bakubwira ngo umukambwe utabarutse ni nk'inzu y'ibitaba ihiye. Donien nawe ngo akorana n'abantu bakuze, nicyo kintu cyagiye kimufasha kuva yatangira gutera imbere kugeza n'uyu munsi. Umwe mu bakinnyi b'abaherwe dufite kuri iyi si, abakinnyi ba sinema. Ese aya ni amagambo yavuzwe na Donien. Iri jambo ryagucitse, wowe ikintu ukora ni ikintu cyoroshye cyane. Jya kuri YouTube channel yanjye nitwa Dash Dash TV, genda ukore subscribe. Ku munsi w'ejo saa 8 uzabona ijambo rya Donien. Iki ni igice cya mbere. Mu gice cya kabiri nzabasangiza inkuru y'ubuzima bwe. Muzanyurwa cyane kurushaho. Ushobora kunkurikira kuri Instagram nitwa Dashimu 250, Dashimu 250, kode y'u Rwanda. No kuri Twitter nuko nitwa Dashimu 250. Turacyari kumwe na KTN Rwanda. Iri rya jambo ryahindura ubuzima mu kanya gato ni Battle ya Dindos. Amazina agace k'ikoranabuhanga. Reka ndebe iminota niyo ndi wikore neza ku buryo ibintu byose mbibagezeho 5 kuri 5. Iyi ni inzu y'ibitabo, n'ahandi wasanga ikiganiro nk'iki ngiki.